ariko se mwo kabyara koko nzihangana ngeze ryari igihe no kabaye ariko nimara kambabwire umva ariko se mwumve ariko se mwo kabyara koko nzihangana ngeze ryari yego igihe no kabagirira imbabazi kirahagije ndabona gukomeza gukabya ikirokore bishobora kuza imbabazi zashize nimwumve mwo kabyara bwe ayayayaya uyu ni umurokore rero uyu ni umurokore imbabazi zashize maze mwumve umva ariko se mwo kabyara koko nzihangana ngeze ryari ariko bakakantu abantu bakumvise neza ra ubu mwakumvise akakantu yemwe umva urukweto ariko se mwo kabyara koko nzihangana ngeze uyu ni umugabo utashye kabisa mu rugo byamudogeranye mwumve igihe no kabagirira imbabazi kirahagije ndabona gukomeza gukabya ikirokore bishobora kuzatuma muntesha agaciro ka kigabo aragira ati kabisa igihe no kabagirira imbabazi kirahagije arimo arabwira umugore n'abana babwira ati igihe no kabagirira imbabazi kirahagije ndabona kandi gukomeza gukabya ikirokore bishobora kuzatuma muntesha agaciro ka kigabo yewe data we ibintu byakaza nakwambiye uyu munsi reka mbanze mfashe ibibiri hasi mwebwe na nyoko mbanze mbahabye sha yewe aragira ati kabisa ibintu by'umurokore uyu munsi reka mbigabanye igihe nakabagirira imbabazi kirahagije uyu munsi reka imbabazi nzirambike hasi nindangize mwebwe na nyoko mbanze mbahamure mbanze mbahabye mbanze mbakosore mbanze mbatimbure mbanze mbaceke mbanze mbahondagure ihondo aragira ati nzaba niyara wege ndabibutsa ko iyi ndirimbo kabisa ari indirimbo yitwa umutima w'imbabazi by Jean Paul Kimanuka iyi ndirimbo ni yitwa umutima w'imbabazi by Jean Paul Kimanuka umuhanzi urimo urahaguruka neza cyane kabisa ntashobora kubabwira ngo abarizwa he cyangwa se atuye nanjye ntabwo muzi yemwe nanjye si muzi icyo ndimo numva gusa ni uko numva atangiye guhondagura abana ariko mwo kabyaranwa ibintu birakaze reka mbanze mureke mu mwumve gatoya reka mbanze mureke mu mwumve ubundi reka mumwumve araka ariko se mwo kabyara koko nzihangana ngeze ryari igihe no kabagirira imbabazi kirahagije ndabona gukomeza gukabya ikirokore bishobora kuzatuma muntesha agaciro ka kigabo uyu munsi reka mbanze mfashe ibibiri hasi mwebwe na nyoko mbanze mbahabye sha nzaba nihana arabatimbuye ibyo yari yavuze atangiye kubikora uyu yitwa murokore umugabo w'umurokore kwihangana byananiye ati igihe nakihanganiye kirahagije narihanganye neza mwaransuzuguye mwanciye amazi ndihangana ariko se reka mbanze mbabaze burya kwihangana harya bijya birangira yakobo rimwe 12 aragira ati hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kandi namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo kandi ngakihangana iteka noneho ko kwihangana bikunaniye inshuti yanjye haraka reka niyumvira kano kajyana kabisa reka mbanze mbareke kazamuke kabisa mwumve neza seko kabisa niba utarakora subscribe kuri channel yacu ya YouTube Iera TV kabisa waburi muraturyamisha ariko ndagira ngo nkubwire ngo burya subscribe ni ijambo rivuga kwiyandikisha bivuze ngo kwiyandikisha kwibaruza igihe ubikoze kabisa uba wibaruje ku gihangano cy'uwo muntu bitewe n'uburyo wagikunze niba wumva kabisa iyi ndirimbo umutima w'imbabazi uyikunze warakunze mwana w'umuntu warakunze urukundo nyarukundo warakunze gusenga kwe kwarumviswe warakunze na za zindwi n'uhana gura amarira anga agasuzuguro n'ibindi kuki utadushyigikira ngo ukore subscribe kabisa dushyigikire kabisa gushyigikirana ni nonaha dufashe kandi gufashanya ni nonaha burya nitumara kuva ku isi bizaba byarangiye reka twumve kabisa rero injyana umutima w'imbabazi urabuze mu bantu
imbabazi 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 umutima w'imbabazi urabuze mu bantu ariko reka mvuge aragira ati kabisa imbabazi zirabuze mu bantu atariko numva nifuza kuvuga ku mutima w'imbabazi ati reka mbabwire ko ikitwa umutima w'imbabazi aragira ati kabisa ndimo ndumva njyewe nshaka kuvuga ku mutima w'imbabazi iyo mvuze imbabazi n'ikintu cy'agaciro iyo mvuze imbabazi n'ikintu cy'umumaro yarakomeza aragira ati kabisa iyo mvuze imbabazi n'ikintu cy'agaciro ati kandi iyo mvuze imbabazi kiba ari ikintu cy'umumaro ariko reka twumve agiye gukurikizaho ibintu bikimwe kabya mwe ariko benshi baragisuzugura abandi nabo ntibagihagaciro agize agahinda gakomeye cyane atariko benshi baragisuzugura ati benshi basuzugura umutima w'imbabazi abandi benshi bakawutesha agaciro saba imbabazi bamwe babyita ubuginga ati yewe gusaba imbabazi bamwe bajya babyita ubuginga atariko burya ntabwo ari ubuginga gutanga imbabazi abandi ngo ntukwisuzugura ati abandi bo bavuga yuko gutanga imbabazi ari ukwisuzugura abazitanze ati ikibabaje gikomeye cyane ni uko n'abatanze imbabazi bazitanga mu buryo bumeze nk'agahimano ndetse no gushyiramo ibintu by'imitego na bya ariko byinshi umuntu akakubwira ati genda kubabari ati ariko nuramuka wongeye kwibeye ati none nzagukuramo ingotosha ati ingoto nzayikuramo sha ati uyu munsi ndakubabari ati ariko ubutaha ati nzakuba ibihano kabisa umva uko umuntu ateye umva uko umuntu atanga imbabazi imbabazi z'umuntu ni hatari ariko imbabazi nibwo bumuntu ariko imbabazi nibwo bumana atariko imbabazi burya nibwo bumuntu ati kandi imbabazi nibwo bumana bukirirwe cyangwa udakirirwe ariko imbabazi uzazigiriza mbere ati waba ukijijwe cyangwa udakijijwe ati burya umutima w'imbabazi uzahora uwushyize imbere ukura imbabazi nibwo bumuntu aragira ati burya ni ukuri imbabazi nibwo bumuntu kandi imbabazi nibwo bumana ati ikibazo cy'uko uba ukijijwe cyangwa udakijijwe ati uko waba uri kose ahubwo ukwiriye guhora ushyira umutima w'imbabazi imbere wowe uzi neza ko kubabarirana byakunaniye cyangwa se kugira umutima w'imbabazi byakunaniye ushobora kumpamagara kuri 0728282013 tukaganira nkakugira inama kandi twarangiza tukanasenga burya ibintu byose byananiranye amasengesho ajya bishobora akabihangamura 0728282013 hano uyu ni Jean Paul Kimanuka ati mubabarirane kandi mwihanganirane bahayiriwe abanye mbabazi cyane ko aribo bazazigirirwa ati burya hahiriwe abanye mbabazi cyane kuko aribo bazanagizigirirwa ati ndabinginze mubabarirane ati nukuri rwose mubabarirane nyamuneka mwihanganirane ati reka burya hahiriwe abanye mbabazi ati cyane ko aribo bazazigirirwa iyi ndirimbo hamwe n'izindi nyinshi kabisa zigeze kuri 2067 harimo n'indirimbo y'umukobwa wanjye yitwa indirimbo y'umuhanzi witwa ni Mwema Gratia uririmbana na papa we Jean Paul Kimanuka ushobora kubisanga kuri channel ya YouTube yitwa IERA TV ndakwibutsa gukanda subscribe like ndetse na share ugakora na comment tukajya tubana umunsi kundi kabisa kandi wifuza kudutera inkunga iyo nimero 0728282013 ishobora gucaho inkunga kabisa ubundi hanyuma umurimo w'Imana ukarushaho kugenda neza cyane urugo rwabuzemo imbabazi umugabo akavuga
kuburya ndakomeye ikindi kandi ndakaze aragira ati kabisa urugo rwabuzemo umutima w'imbabazi atugasanga umugabo aravuga ngo uhitonde sho buryo gende kwerekesha ati buryo umenya ko ndi umugabo ntukansuzugura ati ibintu byagashuzugura umugore nawe atari ko ati nange witonde sho buryo nange sho ntabwo ndi inyamaswa sho nange sho tuzoje witonde nange naje mfite wacu sho atugasanga hari ko mwoka byaramwe ibi bintu ni biki mwoka byaramwe Ati ntambara zikavuka kandi kumarana kukavuka mu gitondo cyakare umugabo yishumura radio turajya hera gospel music hello kandi kwira umugore yishumura iyi studio yitwa radio turajya hera gospel music ati mu gitondo wajya kumva kumva ngo umugore yishe umugabo ati bwajya kwira ati nabwo kajya kumva kumva ngo umugore yishe ngo umugabo yishe umugore ati uhereye ubwo abana bakabimpfubye imiryango yagereza ati ubwo kandi imiryango yagereza nayo ikabira kingutse uyu mugabo aratanga inama agira ati umva musore wowe uri kurambagiza nawe mukobwa uri kurambagizwa nawe mukobwa uri kurambagizwa Ati ndagira ngo mubivemo hakiri kare kabisa uyu mugabo kabisa arimo araririmba neza cyane ku mutima w'imbabazi ntabwo arimo arakura abantu mu rukundo ariko arimo arabwira abantu kugira umutima w'imbabazi mu rukundo niba nta mutima umutima w'imbabazi ati ndagira ngo mubivemo niba nta mutima w'imbabazi mufite uyu mutima ni wowe ubakuru ati kuko uyu mutima ari wowe ubakuru go uyu mutima ni wowe ubakumuryango ati kubera yuko umutima ari wowe ubakumuryango Atuyu mutima ni wowe ubaka urugo kandi uyu mutima ni wowe ubaka umuryango Uyu mutima ni wowe ubaka umuryango wabukijijwe Aragira ati wabukijijwe cyangwa udakijijwe Ati wowe icyo usabwa gusa umutima w'imbabazi uzahora uwushyira imbere Ati mubabarirane kandi mwihanganirane Abanyambabazi cyane kwaribo bazazigirirwa Ati kubera kwahiriwe cyane abanyambabazi ndetse kuko aribo bazazigirirwa Kutamenya gusaba imbabazi
narasenyutse kuba kwirengagiza umutima w'imbabazi Haragira ati kabisa madini na matorero birasenyutse kubera kwirengagiza umutima w'imbabazi ati bihugu nabyo bigiye kurimburana kabisa birimo biraku biri mu mihigo ati je turabarasa natwe turabarasa turashoboye natwe turashoboye dufite ibitwaro namwe murabifite dufite za kirimbuzi namwe turarimburana Hey, bamwe bati rwose Burusiya bati Amerika turabamena Amerika nati turabamena Ukraine ati turabamena Burusiya ati turabamena Hey, Taiwan ati turamena Ubushinwa Ubushinwa ati turabamena ati bihugu byinshi bigiye kurimburana atari ko mana ibyo byose biraterwa nuko na mutima w'imbabazi intambara mu madini zidashira hirya no hino benshi bayeze mu magi buri munsi urumva ngo umu pastor bamufunze ngo ndi bamugambaniye ukumva ngo babavuye abandi ngo barwanisha ba intambara ni hatari intambara ni hatari atari ko mana ibyo byose biraterwa no kutagira umutima w'imbabazi atabagabo n'abagore benshi bagiye kurimburana baramaranye atabana benshi batandukanye n'imiryango yabo ndetse n'imiryango myinshi igiye kumarana atabantu benshi bari bafite akazi bamaze kukirukanwamo ati kandi bari mu hari benshi bari mu magereza kubera kutamenya guca bugufi no gusaba imbabazi ati ibyo byose nta kindi kibitera no kutagira umutima w'imbabazi nyaboneka turabifuriza kugira umutima w'imbabazi kabisa abagabo ndetse n'abagore abasore n'abakobwa banyarwanda n'abarundi ndetse n'abandi mwese burimo muranyumva mwese mubasha kumva ikinyarwanda muri gahunda kabisa turajya hera gospel music turabifuriza kugira umutima w'imbabazi hano abenshi birukanywe mu kazi bakoraga Hari abantu bavuga ngo je sinshobora kubabarira umuntu ngo gera mpe mukire cyane rwose reka nkubwire muvandi ndagira ngo nkubwire mpamagara kuri 0782281237 reka nsubiremo nitonze 0782281237 hanyuma nguhereza ubuhamya nguhereza ubuhamya tuba turirimba ibintu cyangwa se tuvuga ibintu ariko tunafitiye namakuru tunafitiye gihamya umutima w'imbabazi ningenze muvandi mwe haro tumenya gusaba imbabazi Mama, turagusaba umutima w'imbabazi. Abantu bawe bakeneye umutima w'imbabazi. Banyarwanda, n'Abarundi, n'Abakongomani, Abanyakenya, n'Abatanzania, Abaganda, n'Abanyafurika, Abanyamerika, Aziya na Oseaniya. Uyu muhanzi kabisa yambutse imipaka, yambuka imipaka. Aragenda agira muri Amerika, aragenda abwira abanyaziya, aragenda abwira abanyafurika, aragenda abwira abanyaburayi, aragenda abwira abanyaoseaniya, aragenda abwira abantu mwokabyaramwe, ndagira ngo mumwumve neza, umva kabisa, umva, mutazajya mugira ngo ndababeshe, umva. Abakongomani, Abanyakenya, n'Abatanzania, Abaganda, aho, Banyarwanda, Aragira ati banyarwanda ndetse namwe barundi abakongomani abanyakenya n'abatanzania ati namwe abakongomani abanyakenya n'abatanzania abaganda n'abanyafurika ati ndetse n'abaganda ndetse n'abanyafurika muri rusange abanyamerika aziya na oseaniya ati abanyamerika abanyaziya ndetse na oseaniya abanyaburayi Ata banyaburayi mbese ndetse n'abandi mwese munyumva Ati ndabasabira umutima w'imbabazi Haragira ati kubera ko uyu mutima ari bwo bumuntu kandi kugira umutima w'imbabazi akaba ari bwo bumana Nibutse ko nibutarakora subscribe ukabutarakora share ukabutaradu ukabutaradu tulayikinga utaraduha komantere nyamureka ibitekerezo bya birakenewe cyangwa udakirizwe imbabazi uzazibwiriza mbere n'ukuri imbabazi nibwo bumuntu ati ni ukuri buryo imbabazi nibwo bumuntu ukuri imbabazi Ati burya imbabazi nyamara nibwo bumana Ati wabukijwe cyangwa udakijijwe Ati mubabarirane rwose Ati kandi mwihanganirane kabisa Abanyambabazi cyane ko ari bo bazazigirirwa
bihangano byacu ibihangano byacu ntandi wabisanga usibye kuri channel ya YouTube yitwa ERA TV Mwinginga cyane ngo nibutarakora subscribe ukore subscribe kabisa ukore like ukore share uju naduha nibitekerezo kandi niba wifuza no kudutera inkunga nimero zacu ziba ziri kubiganiro Naburyo uyu murimo kabisa turakeneye amaboko yabaho yaba Aaron na Bahuri Bibiliya yaravuze ngo igihe Mose yamanikaga amaboko Abisirayeli baratsindaga ngo ariko iyo yamanuraga Abisirayeli baratsindwaga Maze Imana ihagurutse umugabo witwaga Aaron na Huri ngo bakajya bamutega amabuye ndetse bakamwishingikiza cyane ngo bakamufata amaboko kabisa ngo rugamba ngo uwo munsi rugakomerana Abafilisitiya ndetse n'abanzi b'Abisiraheli burya dukeneye aba Aaron ndetse na Huri muri uyu murimo wo kuririmba muri uyu murimo wo kubwiriza muri uyu murimo dukora dukeneye Aaron na Huri kandi nawe ushobora kutubera Aaron na Huri rero nimero zacu ni 0728282017 cyangwa se ukajya kuri channel yacu ya YouTube ERA TV hanyuma ukadushyigikira ukatubera Aaron ukatubera Ahuri kandi kubana n'ukwihanganirana uyu muhanzi aragira ati burya kubaho n'ukubana kandi kubana n'ukwihanganirana umutima w'imbabazi urakenewe ati n'ukuri suku babesha umutima w'imbabazi urakenewe muri benshi cyane ndababwira ngo mubabarirane ati kubera iyo mpamvu ndababwira ngo mubabarirane yari nama y'umusaza Jean Paul Kimata umva yewe umva utanze inama ariko barayaje we araka reka mbabwire kabisa ngo turi kumwe kandi turabakunda cyane umunsi kuwundi tubifuriza amahoro y'Imana turi kumwe cyane mukomeze kudushyira